akenshi hari ubwo usanga dutungana intoki ariko mu byukuri nta mwo dufitanye ikibazo ahubwo ikibazo tugifitanye n'igihe nta muhanga mu gihe nta n'umuswa mu gihe iyari igihe cy'ubukire cyaje ku buzima bw'umuntu niyo waburinjije urakira kimwe nuko iyari igihe cyo gukena nkuko bibiri bivuga ari igihe cyo gukira n'igihe cyo gukena yari igihe cyo gukena ni wabuhagarariye abakozi mu gihugu akaba ari ubahagarariye uwashinzwe akaba ari wowe utanga isomo rya rigendanye no gukora n'imirimo burakena kimwe nuko yari igihe cyo kwangwa niyo wabuvuga nka Bikira Maria ugaseka nka nyina wa Yesu barakwanga igihe gifite imbaraga zo kukunyuza kunyuza umuntu mu nzira adashaka kandi akayinyuramo kabiri igihe kifite ubushobozi bwo kukubatiza amazina ababyeyi batakwisa igihe cyakubatiza izina ry'umurozi bakakwita umurozi utaroga mu mbaraga z'igihe igihe kikurisha ibyo kurya udakunda muri 2005 kuva 2005 kugera 2012 ntabwo naryaga ibijumba n'ubugari naye narabivuyeho kubera igifu ngeze 2012 nza kwinjira mu bihe igihe kintegeka kubirya kandi narabiriye nta nicyo byantwaye aha niho nahise mbona ko iyo umuntu yarenzwe n'inzoka z'umuntu ziba zararenzwe yuri umukire inzoka zawe ziba zizi kuri umukire zinakwaka iby'abakire yuri indushyi warikeneye ntacyo zitaho warya ibiti zirabyakira warya ibyatsi zirabyakira wanywa amazi adatetse zirayakira ariko iyo warenzwe zirabimenya unywa adatetse ati ibicurane warya ibiryo birimo umwanda ati inzoka irandiye izirabizi ko wakize uzihaye ibibi kandi ugira ibyiza ariko ibihe byahindukanye umuntu n'inzoka zirabimenya uzahura n'umuntu akubwira ngo ngewe ngo sinyashobora kugenda urugendo runini n'amagoro ngo sinyashobora kwirukanka n'amaguru ngo mbigeshobore ngo mbita ninanirirwa ugasanga ni indwara y'umurengwe kuko iminsi ihindutse ibihe bibaye bibi ugasanga wa wundi bavuga ngo ntiyagenda kilometero kimwe n'amaguru ugasanga arimo arirukanka ibirometero 50 n'amaguru kandi yihuta ibyo byose rero bigaragaza ko hariho indwara z'imirengwe zikizwa n'ibihe bibi igihe kigutuza ahantu habi udashaka igihe kiragufata kikaguterura ukisanga utegeye amaboko wimye jya wiga kubana n'abantu amahoro musangire n'abantu umere nk'uri kubaguriza nta wamenya ibihe bishobora kunyurana bigahinduka ugasanga ibyari ubutunzi bibaye ubukene ibyari ubutunzi bibaye ubutindi ukagobokwa na babandi wagurije ariko iyo wizamuye ku bantu ukarengwa ukishyira hejuru iminsi ikaguhindukana hari igihe bamwe bakwishima hejuru abantu batihangana mbese nawe wakena nawe wamera nkatwe nawe wasaba igihe kikumaraho inshuti ugasigara nta nshuti n'imwe ufite igihe kikugendesha ibirenge kandi wagiraga imodoka igihe kikuraza ijoro ukabura ibitotsi ugashaka ibitotsi ukabibura kandi ubikunda igihe kigutwara ibiro kikagutwara umubiri wari ufite ibiro 100 mwahuru ugasanga afite 40 mwahuru ukagira ngo arazutse ukamubaza ati se ibiro byagiye he umubiri wari ufite wagiye he ati ni iminsi ati ni ibihe igihe kikwambura agaciro kikagucisha bugufi kugera ku rwego bagusuhuzaga n'amaboko abiri batangira kujya bagupepeya bati bitesha hari amakosa atandukanye dukora mu gihe cy'impinduka z'igihe mu gihe igihe gihinduka ikosa rya mbere gusenga everyday gusenga buri munsi nusenga uzanesha nunanigwa usenga uzaneshwa senga bakunzi ba gusenga everyday turabasuhuje turizera imana neza ko mumeze neza aho muherereye yaba kuri uyu mugabane wacu wa Afrika ndetse n'abari ku yindi migabane itandukanye babasha kutwumva muri ururimi cyane cyane rw'ikinyarwanda ndetse ikirundi ikinyamurenge izo n'indimi twumvikanaho cyane turabasuhuje amahoro y'Imana nabane namwe nimukomerere mu mwami kandi Imana ikomeze ibafashe ibambike imbaraga ibahe ibihe byiza ibyo mudafite mu bisaba Imana ibyo mwifuza mu bisaba Imana n'Imana itimana n'Imana itishama n'Imana ifite byose mu kuboko kwayo natwe rero tuguwe neza
Imana ikomeje kuturinda, murabona ko nta kibazo dufite, amahoro y'Imana akomeje kubana natwe. Ni evangeliste Misago Arufredi, nanone kandi Imana ishimye ko muri uyu mwanya tugaruka tubazaniye ubutumwa bwiza. Ni inkuru nziza tubazaniye, ni ubutumwa bwiza, ntabwo tuzanye inkuru mbi, ni amahoro tuzanye, ntabwo ari intambara. Munyemerere dusenge Imana, twinjire mu ijambo ry'Imana, tubahe ik'Imana idushize ku mutima muri uyu mwanya. Imana y'amahoro, Imana y'urukundo, Imana y'imbaraga nyinshi, umuremyi w'ijuru n'isi, turagushimiye kuko wera kandi ukabukiranuka, uratwemereye kandi muri uyu mwanya kuboneka imbere yawe muri uyu mwanya kugira ngo tuvuge ubutumwa bwiza, kugira ngo dutangaze iby'ubwami bwawe. Ngaho bana natwe, ngaho dushidikire, dusenge imitima y'abadukurikiye, abari kumwe natwe, kugira ngo ihembukire kumva ijambo ryawe kandi bagiraho bava, bagire n'ahandi bagera, mu izina rya Kristo Yesu, amen. Reka rero dusome ijambo ry'Imana, tuganire, twumve ik'Imana ivugana n'imitima yacu. Hari ijambo ry'Imana riri hano mu butumwa bwiza bwa Yesu Kristo bwanditswe na Luka, igice cya mbere, umurongo waho w'19. Luka igice cya mbere 19:20. Marayika aramusubiza ati, ndi Gaburiyeli uhagarara imbere y'Imana, kandi natumwe kuvugana nawe ngo nkubwire ubwo butumwa bwiza. Nuko dore uragobwa ururimi kandi ntuzabasha kuvuga kugeza mu umunsi ibyo bizakuberaho, kuko utemeye ko amagambo yanjye asohora mu gihe cyayo. Turebe no mu gice k'12, umurongo wa 54, 12:54 muri Luka, turahasanga andi magambo yavuzwe n'umwami wacu Yesu Kristo. 12:54 haragira hati, abaza abantu igituma batamenye iby'igihe barimo, nuko abwira abateraniye aho nabati, iyo mubonye igicu kivuye iburengerazuba mwanya muravuga ngo imvura iragwa, kandi niko biba. N'iyo mubonye umuyaga uturutse ikusi muravuga ngo haraba ubushyuhe, kandi niko biba. Mwandyarya mwe ko muzi kugenzura isi n'ijuru, niki kibabuza kugenzura iki gihe? Imana yacu ishimwe cyane. Ngaya amagambo tugiye kwifashisha tuganira ijambo ry'Imana muri uyu mwanya. Dusomye ijambo ry'Imana muri Luka igice cya mbere, umurongo 19:20. Ni ikiganiro marayika Gaburiyeli yagiranye na Zakariya, umugabo wa Elizabeth. Aba bari abakiranutsi bubahaga Imana, bakurikiza iby'imihango yose y'idini nk'uko ijambo ry'Imana ribivuga, ariko ntabwo babyaraga, ntabwo bari bafite umwana, bari ingumba. Noneho Bibiliya ikatubwira ngo igihe kiza kugera ubwo Zakariya yari ari gutamba, aza kugendererwa na marayika w'Imana, aramubwira ngo umva nkubwire, nje kugutangariza ubutumwa bw'uko muzabyara, Elizabeth agiye kusama kandi azabyara umwana w'umuhungu. Noneho Zakariya, kuko ikigeragezo nyine cyari cyaramugeze kure, yinjira mu buzima bwo gushaka gupinga, kutabyemera, ibyo bizashoboka bite, turashaje, turi bakuru. Birangira marayika amuhaye igihano, aramubwira ngo ku mpamvu yuko utemeye ko ijambo ryanjye risohora mu gihe cyaryo, uragobwa ururimi, ugiye kugobwa ururimi kugeza igihe ibyo ngibyo bizabera. Mu gice k'12:54 hatubwiye amagambo avuga uburyo Yesu yagaye abantu kutamenya iby'ibihe barimo. Ngo yabagaye kutamenya iby'ibihe barimo, arabwira uti, iyo mubonye igicu gikubye muravuga ngo imvura igiye kugwa, niko biba. Mwabona umuyaga uhushye mukavuga bati igihe cy'impeshyi kiregereje, niko biba. Kandi ko kubwo bwenge abana b'abantu barawufite mu bihe bishize,
twagendaga twakira amakuru aturutse mu buhanga bw'abantu babati igihe iki n'iki imvura izagwa amatariki yana imvura izagwa kandi biga kandi ko kukabona birahuye imvura iraguye Yesu rero agaya abantu arababwira ngo kuki mufite ubwo bumenyi n'ubwo buhanga bwo kugenzura iby'isi n'ijuru niki ariko ntimubashe kugenzura kumenya ngo igihe tugezemo mu buryo bw'umwuka igihe tugezemo n'iki ngiki n'iyihe mpamvu ijambo rero intego dufite ubutumwa twahawe buri muri iyi nyigisho n'ubutumwa buvuga ngo menya imbaraga z'igihe usohoyemo menya imbaraga z'igihe usohoyemo nibwo butumwa tubazaniye n'ukumenya imbaraga z'igihe usohoyemo akenshi hari ubwo usanga dutungana intoki ariko mu by'ukuri nta n'uwo dufitanye ikibazo ahubwo ikibazo tugifitanye n'igihe ikibazo tugifitanye n'igihe ugasanga abantu baritungana intoki baritana ba mwana kandi ugasanga ni impamvu z'igihe ni igihe se cyabiteye muri yo 14 umurongo wa mbere avuga ngo ubwo ibihe bidashwishobora byose niki gituma abayizi batamenya iby'iminsi iminsi yabo batamenya ibihe binjiyemo ikindi nabibutsa nuko agaciro k'umuntu ntabwo kibukirwa ku gihe arimo ntabwo bakarebera mu gihe cyashize bakarebera mu gihe harimo baravuga ngo nari umugabo ntigihabwa intebe uko uhagaze uyu munsi nibyo birebwa kuruta uko ejo wari umeze hari ukuntu rero umuntu ashaka kwirata imbaraga z'igihe gitambutse kuruta kumurika imbaraga z'igihe harimo turi ku butumwa buvuga ngo menya imbaraga z'igihe usohoyemo igihe umuntu asohoyemo nico gifite imbaraga kuruta icyo avuyemo igihe kihagurutse ku ntebe kiri hasi cyane kicaye ku ntebe mu yandi magambo igihe kicaye ku ntebe nicyo gifite ijambo kuruta igihe gihagurutse ku ntebe Imana igenda inyuranye ibihe Bibiliya niko ivuga Imana igenda inyuranye ibihe mu wa Filipi 3:16 haravuga ngo uko Imana igenda inyuranye ibihe abantu bajye bihangana igihe basohoyemo ukuri basohoyemo abariko bakurikiza abariko bahagararamo bakugenderemo bakwitwararikemo ukuri dusohoyemo abariko dukurikiza Imana igenda inyuranye ibihe rero mu mubwiriza 3 niko havuga Imana igenera ikintu cyose igihe cyacyo hagenda ibihe bigenda bisimburana hakaza igihe iki kikazasimburwa n'iki uko nguko ibihe bigenda bisimburana igihe cyicaye ku ntebe nicyo kiba gifite imbaraga kuruta ikihagurutseho ikindi twababwira tutarinjiramo ngo tubereke imbaraga igihe gifite ku buzima bw'umuntu nuko nta muhanga mu gihe nta numuswa mu gihe nta muhanga mu gihe nta numuswa mu gihe yari igihe cy'ubukire cyaje ku buzima bw'umuntu niyo waba urinjije urakira niyo waba urinjije utazi kubara amafaranga uri umuswa umwe bitaga injije utazi n'imibare mu ishuri yari igihe cy'ubukire cyaje urakira kimwe nuko yari igihe cyo gukena nkuko bibiliya bivuga ari igihe cyo gukira n'igihe cyo gukena yari igihe cyo gukena ni wa buhagarariye abakozi mu gihugu akaba ari ubahagarariye uwashinzwe akaba ari wowe utanga isomo rya rigendanye no gukora n'imirimo urakena kuko ari igihe cyo gukena nta muhanga mu gihe nta munyabwenge mu gihe igihe nicyo kiba gitegeka igihe nicyo kiba gifite ijambo niba ari igihe cyo gukundwa niyo waba ureba gute ureba nabi abantu bavuga batareba nabi areba nabi yari igihe cyo gukundwa urakundwa kimwe nuko yari igihe cyo kwangwa niyo waba uvuga nka Bikira Mariya ugaseka nka nyina wa Yesu barakwanga niyo waba ufite impuwe nk'iza Bikira Mariya niyo njya numva bavuga ngo mubyeyi nyiri impuwe barakwanga kandi ugira impuhwe kuko aba ari igihe cyo kwangwa menya imbaraga rero z'igihe usohoyemo reka rero twihute tuvuge ku bubasha igihe gifite ku buzima bw'umuntu kandi ibintu udashobora guhindura igihe gifite imbaraga zo kukunyuza kunyuza umuntu mu nzira adashaka kandi akayinyuramo ubu buzima tubamo hari ubwo igihe gitege ku muntu kunyura mu nzira adashaka kandi akayinyuramo njya mbibona nagiye mbona ubuhamya butandukanye ukaba ufite nk'umuntu idene umwenda utaramwishura akaba atuye nk'ahantu runaka ku muhanda ariko igihe kikagutegeka gucika muri iyo nzira igihe kikakubwira ngo iyi nzira ntuzongere kuyinyuramo atakubona
ukajya unyura inzira za kure kandi hari inzira za hafi ukanyura mu nzira zigoranye kandi hari inzira nyabagendwa inzira itunganye kubera iki ni igihe ubusohoyemo usohoye mu gihe kikubuza kunyuraho umuntu akubona kikubwira ngo nunyuraha murahura nunyuraha nari bukubone izi rero ni imbaraga z'igihe gifite ubushobozi bwo kunyuza umuntu mu nzira adashaka kabiri igihe kifite ubushobozi bwo kukubatiza amazina ababyeyi batakwise kikakubatiza amazina ababyeyi batakwise uyu munsi nitwa Misago Alfred igihe kikaza kikampa andi mazina kandi koko hari igihe nigeze nyuramo kimbatiza izina kimbatiza izina ababyeyi batanyise ndabyibuka ni muri 2023 2024 nigeze mba mu bihe bikomeye by'urushyi bubi icyo gihe nari mbayeho mu buzima buhendutse nanjye mpendutse hari ukuntu umuntu abaciriritse ahendutse ku isoko ku buryo ugiye nko kumugereka ngo umugure wa mugura make cyane ahendutse ari uwa make arya ibya make yambara ibya make aryama ha make mu mpande zose nguni zose umwinjiriyemo ugasanga arahendutse icyo gihe rero nambaraga imyenda yitwa rumeca rumeca ni imyenda ya nyuma yo muri imyenda bita caguwa biva bazana mu mabaro iriya myenda habamwe imyenda ya nyuma bakuyemo ya mbere bakuyemo imyenda myiza hari imyenda ya nyuma isigara bakabirunda hariya bagakoresha icyo bita kujumura ni uburyo bwo kugurisha batiriwe babara kavuga bati imyenda yose duhangaya ukaba wabiterura byose ukaba nk'ibihumbi bibiri ukikorera nk'igifuka cy'imyenda ukakijyana mu ntara ahantu cyangwa mu byaro kajya uhamagara ati muze mugure imuguru umwe ndabongeza undi iyo rero niyo myenda bita rumeca iyo myenda niyo nambaraga noneho kubera kwambara iyo myenda igihe kinini igihe kiza kumbatiza izina ababyeyi batanyise ryitwa rumeca najya ntambuka bakavuga ngo rumeca aratambutse izo bazita imbaraga z'igihe turi ku ijambo rivuga ngo menya imbaraga z'igihe usohoyemo umenye n'uko ugihagararamo igihe kigira imbaraga kugera ku rwego kibatiza umuntu izina ababyeyi batamwise banyise rumeca bakanyita rumeca amazina yanjye aribagirana izina risigara mu matwi y'abantu rizwi ari rumeca igihe cyakubatiza izina ry'umurozi bakakwita umurozi utaroga bakakwita umurozi rwose si igitangaza ko wakitwa umurozi kandi utaroga bakajya bavuga baturi umurozi uri umurozi watambuka kandi ati mube maso atabaroga kandi utaroga kubera igihe nimusoma ijambo ry'Imana mu byakozwe n'intumwa mu gice cya 28 uhere ku murongo wa mbere muzasanga Pawulo bomukiye ahantu ku kirwa cyitwa Merita bafasha akanya ko gucana umuriro ngo bote kuko bari bagize imbeho nyinshi kubw'ibibazo bari bagiriye mu mazi muri kwa kubacanira umuriro arimo aratasha inkwi inshiriza kumufata ku gikonjo bene gihugu bamubonye aho kubifata nk'aho ari ibyago bimugwiririye bimera nk'ibya wa mugani w'abanyarwanda uvuga ngo igwe nta utayigera ihembe baba bamubatije izi amazina bati wa mugabo ni umugome wa mugabo ni umwicanyi nubwo yakize inyanja idacurwa kibera ntimukundira kubaho bamwise umwicanyi ni umukozi w'Imana ni intumwa ya Kristo yahagaritse urupfu mu nyanja ahagaze mu kwizera abwira abantu ngo ntacyo bari bube ariko kuko igihe kimusohoyeho cyo kugira cyo guhura n'akaga bamwise umwicanyi bamwise umurozi ikintu cyaje kumutabara Imana yaje kunyuranya igihe ibihe mu kanya gatoya akunkumurira cya kintu mu muriro amaze kugikunkumura nibwo bahise bahindura amagambo baravuga bati burya wa muntu ntabwo ari umwicanyi ahubwo ni Imana izi ni imbaraga z'igihe zikubatiza amazina ababyeyi batakwise niba kwita amazina utiswe n'ababyeyi kubera igihe winjiyemo ujye uyakira nta mahane nta nduru nta rusaku ujye umenya ngo ni imbaraga z'igihe winjiyemo cyakubatije amazina wiswe umujuru utiba
wiswe umurozi utaroga wiswe umusambanyi udasambana ni igihe nyine ugezemo cyakubakije izina kuko igihe gifite imbaraga zo guha umuntu izina turi ku ijambo rivuga ngo menye imbaraga z'igihe usohoyemo umenye n'uburyo ugomba kukitwaramo mu mbaraga z'igihe igihe kikurisha ibyo kurya udakunda igihe gifite ubushobozi bwo kukurisha ibyo kurya udakunda ubu buzima tubamo mu bihe bitandukanye hari ibintu umuntu yumva adakunda kuko hari nibindi kugira umuntu akore selection nuko ibintu biba birenze kimwe ngiye gukora amahitamo none ni nkora amahitamo ndafata kino nkireke ibintu bihari turirobanuza ibisimba ishaka ibisimba ikunda inzoka yanjye ntibikunda bino mubyigizeyo yo mbiriye mu nda harandya yo mbiriye numva merewe nabi yo rwose ayo ni amahitamo y'abantu mu gihe ibintu bihari ariko uko ibihe binyurana hari igihe umuntu yinjira mu gihe kimusaba kushaka na bimwe yangaga akabibura njya nireberaho nitangiraho urugero muri 2005 kuva 2005 kugera 2012 ntabwo naryaga ibijumba n'ubugari naye narabivuyeho kubera igifu noneho ngeze 2012 nza kwinjira mu bihe igihe kintegeka kubirya kandi narabiriye nta nicyo byantwaye aha niho nahise mbona ko iyo umuntu yarenzwe n'inzoka z'umuntu ziba zararenzwe ibirenzwe n'inzoka z'umuntu zirarengwa yuri umukire inzoka zawe ziba zizi kuri umukire zinakwaka iby'abakire yuri indushyi warikeneye ntacyo zitaho warya ibiti zirabyakira warya ibyatsi zirabyakira wanywa amazi adatetse zirayakira ariko iyo warenzwe zirabimenya unywa adatetse ati ibicurane warya ibiryo birimo umwanda ati inzoka irandiye zirabizi ko wakize uzihaye ibibi kandi ugira ibyiza ariko ibihe byahindukanye umuntu n'inzoka zirabimenya ntacyo byantwaye narabiriye kandi nanone irindi somo nakuyemo nk'uko Imana yongeye kunyigisha nuko hariho indwara z'umurengwe zitajya zikizwa n'abaganga ariko ibihe umuntu yinjiyemo bikazikiza abaganga barazinaniwe ariko iminsi mibi yakaza zigakira uzabona nk'umuntu uzahura n'umuntu akubwira ngo njyewe ngo sinjya nshobora kugenda urugendo runini n'amaguru ngo sinjya nshobora kwirukanka n'amaguru ngo mbige shobore ngo mbita ninanirirwa ugasanga ni indwara y'umurengwe kuko iminsi ihindutse ibihe bibaye bibi ugasanga wa wundi bavuga ngo ntiyagenda ikirometero kimwe n'amaguru ugasanga arimo arirukanka ibirometero 50 n'amaguru kandi yihuta ibyo byose rero bigaragaza ko hariho indwara z'imirengwe zikizwa n'ibihe bibi zikizwa n'iminsi umuntu yinjemo ariko atarayinjiramo abaganga bakaba batazivura ngo bazibonere umuti izi rero ni imbaraga z'igihe turi ku ijambo rivuga ngo menye imbaraga z'igihe usohoyemo umenye n'uburyo ugomba kukitwaramo igihe kikurisha ibyo kurya udashaka kikakunywesha amazi mabi utashakaga kandi ukayanywa mu mbaraga z'igihe igihe kigutuza ahantu habi udashaka umahitamo y'abantu usanga umuntu avuga ndashaka gutura runaka niho heza niho hagezweho ariko ugasanga igihe kimutuje ahantu habi kimutuje mu nzu mbi hari igihe kimwe muri za 2002 twigeze kujya gupagasa ahantu gushakisha amafaranga ahantu hamwe mu cyaro kimwe ahantu icyo gihe twarahingaga tugahinga twahingiraga amafaranga 400 ku munsi noneho baduhaga inzu yo kubamo tukajya tuyishura icyo bitaba abahinzi imibyizi noneho muri kwa kwishura abahinzi hari inzu imwe bigeze baduha yo kubamo iyo nzu yari mbi yari irimo imbaragasa yari irimo inda yari irimo ibiheri yari irimo ibintu byinshi bibi ariko kuko ari igihe nari ndimo ndemeranyibamo kandi mu by'ukuri mu gihe atari igihe ntayibamo ariko igihe gifite imbaraga zo kugutuza aho udashaka kandi ukahaba zo kukuraza ahantu habi
hari ukuntu turi muri societe ha turaziranye tuba mu buzima turaziranye butandukanye tuziranyeho bamwe hari iyo umuntu azakubwira akakubwira uti kabisa sinari nzi ko narara kuri sima hasi nta nagakeka nta nagashuka ariko igihe kiragufata kikaguterura kikagukura kuri matera kuri matera waryamaga hunepa unepa kikakuraza ku isima kikagushyira ku isima karara hasi ku isima nabwo utinyagambura nabwo utahindukira nabwo utabona kuhindukira izo bazita imbaraga z'igihe menya imbaraga z'igihe usohoyemo biraya tubwiye ngo niki gituma abantu batamenya ibihe basohoyemo niki gituma abantu batamenya ko iminsi yahindutse niki gituma abantu batamenya ko amazi atari yayandi bana b'Imana mudukurikiye kugusenga everyday turabinginga turabifuriza kubaho mu buzima bumenye uko ibihe bihinduka igihe cyahinduka ukamenya ko cyahindutse igihe cyahinduka ukamenya ko cyahindutse ukamenya nuko ugomba kukitwaramo izo ni imbaraga z'igihe igihe kiragufata kikaguterura ukisanga utegeye amaboko wimye ukisanga utegeye amaboko aho uwo wimye ubundi busanzwe mu buzima mu bintu bitera ipfunwe umuntu n'ukubona agiye gusaba umuntu yimye umuntu yaragusabye uramwima uri mu bihe byiza umerewe neza ufite amafaranga ariko igihe kirageze iminsi iraguhindukanye ibihe bikubanye bibi cyane ku isi yacu izenguruka mu nama twagira abantu harimo nuko niba ufite ibihe byiza ufite amafaranga umerewe neza jya wiga kubana n'abantu neza jya wiga kubana n'abantu amahoro musangire n'abantu umere nk'uri kubaguriza nta wamenya ibihe bishobora kunyurana bigahinduka ugasanga ibyari ubutunzi bibaye ubukene ibyari ubutunzi bibaye ubutindi ugasanga bice ku gatebe k'abakene ukagobokwa na babandi wagurije ariko iyo wizamuye ku bantu ukarengwa ukishyira hejuru iminsi ikaguhindukana hari igihe bamwe bakwishima hejuru abantu batihangana hari abantu batajya bihangana ngo baryumeho biyumanganye bakubwira baba bari seriye bakakwishima hejuru bakakubwira bati mbese nawe wakena nawe wamera nkatwe nawe wasaba nawe warya ubusa bakakwishima hejuru igihe kijya gifata umuntu kikamuterura kikamwicaza ku gatebe akisanga ategeye amaboko wo yimye hari umwaka umwe nibuka twari mu butayu bumwe bumeze nabi mu kigendanye n'imibereho hari umuvandimwe twagendanaga Imana iza kumucira kanzu abona utuntu two gucuruza kari akanzu kuko ntabwo cyari igisubizo kari akanzu abona utuntu two gucuruza none tuza kuvuga duti ubwabonye utuntu two gucuruza twebwe akaba nta kintu turabona umuntu yanamwegera akamuha n'icyo kurya Bibiliya nikivugira avuga ngo umuvandimwe avukira gukura abandi mu bibazo tuza kumusanga n'undi mugenzi wanjye turamusaba turamubwira tuti se waduhaye ku cyo kurya arangije aratwitegereza n'agasuzuguro kenshi aratubwira ngo nimugende muzajye gukorera yanyu yanyu mu by'ukuri twumva biratubabaje turavuga duti umuvandimwe ku minsi ishize twa turi kumwe mu butayu twari turi kubanya mu buzima bugoye ni iki gitumye atubwira gutya ariko kuko kari akanzu nakisa akanzu kuko akanzu karirirwa ndi karara kararara ndi kirirwa akanzu ndi kagira uburambe akanzu ntabwo kaza ngo gature akanzu karasuhuza kakagenda kuko kari akanzu igihe cyaje kugera twa tuntu yacuruzaga turahomba duhomba natwe hari ukuntu Imana itugenje arahindukira igihe kiramuterura araza aradusaba izi rero bazita imbaraga z'igihe zifata umuntu zikamuterura akisanga ategeye amaboko uwo yimye uyagiriye nabi uyanze gucumbikira agasanga ari kumucumbikaho uyanze kugaburira agasanga ari kumugabuza we uwo yanje kwambika agasanga ari kumusaba umwenda uwo yanze guhari ifuti agasanga ari kumusaba ngo amutware bana b'Imana nitumenye kuba mu gihe tunateganya ko isaha iyo yose igihe gishobora guhinduka izi bazita imbaraga z'igihe turi ku ijambo rivuga ngo menya kuba menya imbaraga z'igihe usohoyemo umenye nuko ugomba kugihagararamo igihe kikwambura intebe nziza kikakwicaza hasi
nigeze nsura umuvandimwe umwe igihe kimwe sanga afite intebe z'amadiva yicara kegamira nta kibazo ariko nta wugi inama n'iminsi igihe ntawe cyubaha igihe ntabwo navuga ngo nta yindi discipline runaka cyatojwe ngo wenda kikubahe ngo ufite ngo iranka runaka ngo urakomeye ngo uri ikirenga ngo ufite izina hoya igihe cyaragiye kiramuterura yisanga intebe zaragiye nongeye kumusura nsanga yicaye hasi kumukeka ndamubaza ndi za ntebe zagiye arambira ngo igihe cyarazijyanye izo bazita imbaraga z'igihe mwabana b'Imana mwe igihe kiragufata kikagukura ku ntebe nziza kikakwicaza hasi kandi wagiraga intebe igihe kikumaraho inshuti kikagutwara inshuti ugasigara nta nshuti n'imwe ufite igihe kikugendesha ibirenge kandi wagiraga imodoka ukagenda n'ibirenge kandi wagendaga wicaye izo ni imbaraga z'igihe igihe kikuraza ijoro ukabura ibitotsi ugashaka ibitotsi ukabibura kandi ubikunda wakundaga ibitotsi ukunda gusinzira ariko igihe kikagufata kikakuraza ijoro ukarara wicaye wabuze ibitotsi gusinzira byanze kubera imbaraga z'igihe igihe kigutwara ibiro kikagutwara umubiri wari ufite ibiri jana nkaho ugasanga afite 40 wari ufite 80 ugasanga afite ibiro 45 mwahuru ukagira ngo arazutse ukamubaza ati se ibiro byagiye he umubiri wari ufite wagiye he ati ni iminsi ati ni ibihe izo bazita imbaraga z'igihe menya imbaraga z'igihe usohoyemo niyo magambo twabazaniye ku gusenga everyday nibwo butumwa twabazaniye igihe kikwambura agaciro kikagucisha bugufi kugera ku rwego bagusuhuzaga n'amaboko abiri batangira kujya bagupepeya bati bitesha bakakwitasha kandi baragusuhuzaga mu byubahiro n'amaboko abiri bakubashye abadukurikiye ubu ni ubuzima tubamo ibyinshi tubabwira murabyibonera abandi byababayeho abandi mufite bagenzi banyu mwabonye byabayeho ariko isomo ririmo rikomeye ni ukumenya imbaraga z'igihe usohoyemo ukamenya uko ugomba kukitwaramo ukamenya ko igihe cyahindutse ukamenya ko amazi atari yayandi igihe gikura umuntu mu nzu ye yubatse kikamujyana mu icumbi umuntu wari ufite inzu wari wubatse ufite inzu atuye nta umubaza ati ishyura adakodesha igihe kikamuterura kikamukura mu nzu ye mu buryo butandukanye akisanga kodesha akisanga ku kwezi nyirinzi ari kumubwira ngo amafaranga ku kwezi kwageze wakishuye imbaraga z'igihe menya imbaraga z'igihe wiyakire nta yandi mahitamo abasigaye nta wukirana n'igihe nta wuburana n'igihe ntiwakibwira ngo ntunkinishe ngo ntuntinyuke sinsanzwe ntabwo gitinya izina ufite nticyagutinya ngo uhagarariye abantu runaka hoya igihe iyo kije kiba cyaje igihe gifata ibyari byarananiranye kikabihindura bikoroha tangiriro 18 umurongo w'14 haba ijambo ry'Imana rivuga ngo nta kinanira uwiteka mu gihe cyashyizweho munyemerere tuvuge gato ku makosa dukorera mu mpinduka z'ibihe ubundi tuze kuza no kubasengera Imana hari amakosa atandukanye dukora mu gihe cy'impinduka z'igihe mu gihe igihe gihinduka ikosa rya mbere ni iryo gukirana n'igihe igihe yukiranye nacyo kigusigira ibikomere kuko ntushobora kugitsinda ahubwo urakomere kukavirirana kikagusiga uvirirana
kikigendera. Uyu mugabo witwa Zakariya yashatse gukirana n'igihe kubwo kutemera impinduka z'igihe birangira bayikirage. Marayika aramubwiye atumva rero ku mpamvu z'uko utemeye ku ijambo ryanjye risohora mu gihe cyaryo uragobwa ururimi. Ibyo babyita ingaruka zo gukirana n'igihe. Mwirinde gukirana n'igihe, igihe n'ikizu cyakire. Yeremiya 6:17 hari umugabo witwa Farawo wakiranye n'igihe. Abisiraheli babaye mu Egiputa barahababarira, igihe kiza kugera Imana igambirira kuhabakura. Ihabakuje amaboko akomeye. Farawo ashaka gukirana n'igihe, ibintu n'abantu bimushiraho. Uyu muhanuzi andika aravuga ngo Farawo agira umuhindo gusa kuko yirengagije igihe cyategetswe n'Imana. Umuhindo gusa kuko yirengagije igihe cyategetswe n'Imana. Nta muntu ukirana n'igihe, yukiranye n'igihe kiragukomeretsa, yukiranye n'igihe kigusigira ibikomere kikagusiga uvirirana. Mwirinde gukirana n'igihe. Ikosa rya kabiri ni ukubaho utazi ko igihe kizahinduka. Ubu ni ubuyobe bukomeye, ni ikosa rikomeye kuba mu gihe utazi ko kizahinduka. Aha niho hava ingaruka zikomeye. Waba uri mu gihe kibi, iyo uzi ko kitazahinduka, hari igihe Satani ahagutegera ukaba wakiyahura, ukumva ko ari uko bizaguma, ukumva ko nta mpinduka zizabaho. Nyamara ubundi kwihangana bitera kunesha. Nta kitagira iherezo, nta gahora gahanze, nta gihe kidahinduka. Iyo habayeho kwihangana, Imana inyuranya ibihe, igihe gisimburwa n'ikindi gihe. Ariko iyo umwanzi agusuye akakwereka ko igihe kitazahinduka, iyo uri mu bihe bibi ushobora no kwigirira nabi ukiyahura, ukaba wiburije ubuza amahirwe yaragutegereje mu gihe kizasimbura icyo urimo. Niyo ari igihe cyiza, ntumenye ko kizahinduka, witwara nabi. Iyo witwaye nabi, ejo igihe kigahinduka ukinjira mu bihe bibi. Niho hahandi twavuze wisanga abantu bakuseka, abantu bakwishima hejuru, kuko utigeze umenya ko igihe kizahinduka, ukitwara nabi ku bantu ugira ngo uzahure ukomeye. Iryo ni ikosa rya kabiri, kuba mu gihe utazi ko kizahinduka. Ikosa rya gatatu ni ugushaka kwisobanura mu gihe. Gushaka kwisobanura. Amosi 5:13 n'umuhanuzi yaranditse aravuga ngo nicyo gituma umuntu witonda yakabaye yicecekera mu gihe nk'icyo, kuko aba ari igihe kibi. Nta muntu wisobanura mu gihe, igihe ubwacyo nicyo kigusobanura. Iyo ushatse kwisobanura uhura n'ingorane. Hari amagambo aba mu byakozwe n'intumwa mu gice cya 23, Pahuro ari imbere y'umucamanza umwe wamushinjaga, yaramushinje, aramushinja ibintu bitandukanye. Pahuro baza kumuha umwanya, baramubaza bati ese hari icyo bivugaho wowe, ngo ajya kwisobanura yisanga yavuze nabi, kuko nta muntu wisobanura mu gihe. Avuga amagambo akomeye, aravuga ngo Imana izaguhana warusika rusizwe ingwawe wicajwe no kunshirura urubanza uca ku mategeko. Bibiliya iravuga ngo bamukubita inkoni ku munwa, bamukubita inkoni ku munwa, baramubwira ngo nta soni, urakutuka umutambyi mukuru w'Uwiteka. Pahuro akora ikintu mu Kinyarwanda bavuga ngo yisamye yasanaye, aravuga ngo mumbabarire, sinarinzi ko ari umutambyi mukuru w'Uwiteka w'ubwoko bw'Uwiteka, kuko handitswe ngo ntukavuge nawe umutambyi mukuru, kuko kiriya gihe hari hari ibwiriza bivuga ko nutuka umutambyi uzahanishwa igihano nk'umuntu watutse Imana. Mu biriya bihe umuntu wabaga atutse Imana agatuka n'umutambyi barabicaga. Niyo mpamvu mu gihe cyo kugambanira uwitwa Naboti kugira bamwice, ikinyoma bamuhimbiye cyari ikinyoma kivuga ngo yatutse Imana n'umwami. Gutuka umutambyi w'ubwoko bwawe cyabaga ari ikizira, waricwaga. Hano Pahuro yavuze nabi, kubera iki? Yisobanuye mu gihe. Akari ku mutima niko gasesekara ku munwa. Iyo umuntu atari mu bihe byiza n'igisohoka muri we nacyo ndikiba ari cyiza. Niyo mpamvu yari igihe kiba umuntu arimo yirinda ibintu byo kwisobanura, agacisha make akicecekera. Niyo mpamvu mu kubazwa kwa Kristo kenshi
ntako ubwo yigeze yisobanura baramubazaga akicecekera. Ikosa rya kane no gushaka kwihutisha igihe. Igihe cy'Imana, igihe runaka ku buzima bw'umuntu ntabwo washiramo fitensi ngo cyihute. Haba kuki gica cya kabiri umurongo wa kabiri Imana aramubwiye ngo umva ibyerekanwe bigiriye igihe cyabyo ntibizatinda kukigeraho, ubitegereze kuza ko bizaza, niyo byatinda kuza ko bizaza. Iyo dusomye muri Yohani igice cya kabiri ubutumwa bwiza umurongo wa gatatu n'uwa kane mu kiganiro Kristo yagiranye na nyina Maria bari mu bukwe bw'ikana, Maria yabwiye Yesu ati kw'ibyo kunywa vini bashiranye ntako wabagenza. Yesu aramubwira ngo umva mubyeyi, igihe cyo gukora kwanjye ndikiragera. Iyo ushatse kwihutisha igihe uragonga, ukora impanuka, ugira ibibazo. Nta muntu wihutisha igihe, igihe kigeze kugira ngo gihinduke kirahinduka. Menya imbaraga z'igihe usohoyemo. Reka tubabwirire ikosa rya gatanu aba ari naryo dusorezaho dukora mu mpinduka z'ibihe, ni ukutanyurwa n'ibyo uri kubonera mu gihe urimo. Uyu mwuka wo kutanyurwa mu mpinduka z'ibihe ujya utera abantu gukora amabara no kurwana no kwiba no kugira gute. Abisiraheli bari mu butayu hari ifunguro bari bagenewe, kuko ubundi igihe umuntu arimo kimutegeka n'ibyo agomba kurya. Igihe urimo nicyo kigupangira ibyo urya. Yari igihe kiri hasi, yari igihe cy'ubuzima bugoye, kigupangira n'ibyo kurya bigendanye n'igihe urimo. Ubutayu bari barimo bari bapangiwe kurya manu yamanukaga ikava mu ijuru bakayirya. None igihe kiza kugera baravuga batari ko utu tuntu twirwa tuvunguka igihe twatuririye, ubu tuzahora turya utu tuntu nta kanyama pe, mwadushakiye n'akanyama. Mose ati mwaretse inyama mukazazirya mugeze Kanani, ko ari naho muzorora, mwaretse iby'inyama mukanyurwa n'amana Imana iri kubaha. Ati turashaka akanyama. Imana iti mwaretse inyama mukareka, mukamenya ko muri mu butayu, mu butayu mutarya inyama. Ati turashaka kandi n'uyu munsi hari igihe umuntu atamenya ibiharimo. Umuntu ntamenye ko ari mu bihe byo guhaha dodo, umuntu ntamenye ko ari mu bihe byo kurya indagara, umuntu ntamenye ko ari mu bihe byo kurya ibishyimbo agashega. Mpaka mbona inyama, nintabona inyama ibibazo biravuka. Ngaho agiye kuguza, agiye kwikopesha, agiye gufata amadene. Ejo amadene amubanye menshi. Kubera iki? Kunyurwa n'igihe arimo byaramunaniye. Byageze ku rwego Abisiraheli Imana ibamanurira inyama z'inturumbutsi ngo bakizishinga amenyo, zica mu kabuno no mu kanwa no mu mazuru bari bashize. Izo ni ingaruka zo kutanyurwa n'ibyo umuntu abonera mu gihe. Nyurwa n'igihe urimo, nyurwa n'imyambaro ufite mu gihe urimo, wishegera iby'igihe utarageramo, nyurwa n'ibyo kurya uri kubonera mu gihe, nyurwa n'inzu uri kuraramo uyu munsi kuko niyo igihe kiguhaye kuraramo, nyurwa n'ibyo ufite muri iki gihe. Urindira Imana izanyuranye igihe winjire mu kindi gihe. Iyo ni ingaruka rero ikomeye, ni ikosa rikomeye abantu bakora mu mpinduka z'ibihe, kutanyurwa n'ibyo baboneye mu gihe. Munyemerere mu gusoza, dusoze dutanga inama. Turabagira inama abakunzi ba Gusenga Everyday kumenya impinduka z'ibihe, ukamenya niba igihe gihindutse, ukamenya uko ugomba kugihagararamo, ukamenya uko ugomba kucyitwaramo, ukamenya ngo igihe cyahindutse. Kureka kugendera mu byarangiye no kumva kuzakomeza kumera nk'uko wari umeze mu gihe gishize. Kandi mu kifuzo tugiye no gusengera, hari amagambo ari muri Zaburi ya 92. Zaburi ya 92 hari ijambo ngira ngo dusengeremo, turigire nk'icyifuzo nyuma y'ubu butumwa duhawe buvuga ngo menya imbaraga z'igihe usohoyemo. Zaburi ya 92 haravuga ngo utwigishe kubara iminsi yacu, uburyo butuma dutunga imitima y'ubwenge. Utwigishe kubara iminsi yacu, uburyo butuma dutunga imitima y'ubwenge. Tugiye kubwira Imana ngo Imana itwigishe kubara iminsi yacu, kumenya ibihe dusohoyemo.
nugera mu gihe cy'ubukene umenye ngo igihe cy'ubukene ngezemo ni gihe cyo gukena nugera mu gihe cyo kuvugwa umenye ngo nsohoye mu gihe cyo kuvuga kuvugwa nugera mu gihe cyo gutukwa umenye ngo ni gihe cyo gutukwa umenye nuko ugomba kukitwaramo tugiye kubwira Imana ngo mana utwigishe kumenya iminsi tugezemo no kumenya uko tugomba kuyitwaramo Imana ibaho umugisha dusengane mwebwe twari turi kumwe ku gusenga every day winginga Imana igufasha kumenya uko ugomba guhagarara mu gihe kandi niba hari naho witwaraga nabi mu mpinduka z'ibihe ugashaka gukirana n'igihe kikagusigira ibikomere ugashaka kwihutisha igihe kunyurwa mu gihe byarakunaniye ubwira Imana ngo mana mbabarire ku makosa yose nakoreraga mu mpinduka z'ibihe uhereye none unyigisha uburyo ngomba guhagarara mu gihe ibihe bigenda bihinduka mana nziza iri ni ijambo ryawe wongeye kudukangurira kumenya imbaraga z'igihe dusohoyemo twabonye ko igihe kigira imbaraga igihe kinyiza umuntu mu nzira adashaka kikarisha umuntu ibyo kurya atashakaga kikamutuza hadashaka kikamwicaza hatashakaga twabonye ko igihe gifite imbaraga ariko ubuzima tubamo hari ubwo kwakira impinduka z'igihe z'ibihe bitugora umuntu avuye ku ntebe yarariho agiye mu bundi buzima kwakira impinduka biramunaniye agize ihungabana rikomeye kubera kunanirwa kwakira impinduka z'ibihe igisha buri muntu wese kumenya ko ibihe bihinduka kandi no kumenya uko agomba guhagarara mu gihe ibihe byamuhindukanye turinde gukora amakosa atandukanye mu mpinduka z'ibihe harimo gukirana n'igihe kandi nta n'icyo turi buze kugihinduraho abantu gutuza mu gihe no kutagira urusaku rwinshi n'amagambo menshi mu mpinduka z'ibihe bakamenya ko umuntu agomba gutuza igihe kikisobanura cyangwa kikamusobanura ubwacyo turagushimiye kubwo ijambo ryawe rikomereze mu mitima y'abaryumvise rigiraho ribakura rigire n'ahandi ribageza mu izina rya Kristo Yesu amen turabashimiye bakunzi bawe gusenga every day Imana ibaho umugisha nge twaye mwari kumwe ni evangeliste Misago Arufredi ushaka kugira ubutumwa utuduha cyakugira icyo tubaza ushobora kunyura muri comment ukandika muri comment wanakora subscribe wakora share ugasangiza abandi inkuru nziza ubutumwa bwiza kandi nanone wananyura no kuri contact zacu ukandika kamenyetso ko guteranya 250 karindwi iminani ine 52 47 umwami Imana bishimire amahoro y'Imana abane namwe mukomeze mugubwe neza murushaho gufashwa n'ijambo ry'Imana n'ibiganiro bitandukanye binyura ku gusenga every day Shalom Imana ibane namwe gusenga every day gusenga buri munsi nusenga uzaneshwa none gwa usenga uzaneshwa senga